Ntabwo amarira yawe ajya agwa hasi ubusa. Ngo icya mbere ayategera icupa ryayo. Ni amarira précieux, ni amarira y'agaciro mu maso y'Imana. Dore inkuru nziza ihebuje izindi zose. Yesu arimo arakurembuza, arimo arakurembuza, arakubwira ngo ni ngewe mutambyi. Ngo umve icyo tumukundira, ngo niwe wenyine ubabarana natwe mu ntege nke zacu. Aho bipfira ni hamwe. Umuzi ute? Yesu ninde kuri wowe? Nihe wabonye bagura gukira agahinda? Ni hehe? Nihe bagura gukira agahinda ngo tujyeyo twese? Nihe bagura gusinzira wabujijwe gusinzira n'ibyaha byawe? Nihe babigura? Nihe bagura kugira amahoro nibura ukagenda utuje yarakuburiye mu mutima? Ni hehe bagura? Umuntu ajya yumva ari wenyine, yuzuye isi, yuzuye abantu. Nihe babigura kumva wongeye kugira agaciro? Hari abantu bagenda yakwisiga n'amavuta nta.